Hello, hello, my people. In your channel, you know, one tutorials in the face to the end of the sounds going as I mean, the BPM is here. Kujan and Mirongine, the Yokuin Janadre is only made this time. Can you meet him on my little Kureshe? So, you made this time. Can you meet him when you know that through the question? Kun Janadre Drew. Dragging in your career, career arrangement. The pitching, you will give something different. Could you question the middle of the loop? And then what is it? Now, when you pitching, then you can go into the sound of the sounding one. Because I'm going to make the Pumacola Quarantinator and when she was able to correct her. Why posting a talk with the copyright, chance, and even they go. Then in the channel rock. I think amazing sounds. Like the Koresha crap. The kind of crap, say. Check my crap sounding, and as a young Koresh. Mulo use loop nk'ibisanzwe na ding inota rya mbere nkuko mubibona sound nanga iri kuvuga kuko twaturi muri iki twaturi muri pattern na pattern rero ikintu biri gusaba tuza muri songs ukadinga indi pattern ya hejuru naberetse ugaklikaho then ukazuminga ukareba se iyo pattern wadinze nta kosa ririmo ku buryo biringanira na melody ufite ukabiringaniza neza rwose nkara muri kubona hejuru kaka cyatsi ni song hejuru ni pattern impamvu twashyiraga inote twapinga ibivuge tebisa kujya kuri song kadinga pattern yawe nkuko mwabibonye mbikora tena ugashyira ya marota yawe kugenda wumva injyana uko igenda iza iza gake gake ugakirikaho ukumva sound kiri kuvuga cyane usanzwe ukazi organiza nyine kugira ngo usize gusoundinga fresh ya crap ya sky kandaho kwaza kuri settings tugashyira modelay tukongeza feed ya tukageza ku 10% imprayinga amagenda mwumva modelay genda yisubira mwumva ko njyane set yo wanoneho ya organize sound yacu yabwira ko iyi ni full version iyi ni full video y'uburyo ukora true beat itari nka ya basics nabahaye iyi ni full course y'uburyo wakora drill itangiriro kugera irangiye nyine ukanayoganiza ngiye mukurikira buri kimwe kimwe uburyo kigenda uburyo mbikoramo n'ubundi n'ibisanzwe no gushyiraho sounds zindi ushobora gutera sound guhita uyikoresha ahubwo ugenda wumva sound ufite ese sound ufite iraza kujyana na melody ufite wakoresheje ese ku buryo wayipicinze
nazo ugashaka sound iba iribuze kujyana uburyo biribuze kuguha vibe nziza inogeye amatwi. Ugenda wumva sound zitandukanye, wumva iyo wakoresha. Bibutsa gukora like, share, comment na subscribe, ubundi twikorere utuntu twacu. Iyi ni tutorial ya kabiri kuri drill, ya mbere yari basics. Ya mbere nandi kubiye ku buryo wategura drum pattern. Uyu munsi tukaba tugiye no kubihuza na melodi. Genda woroganiza sound yawe, ugabanya volume wumva ivuga cyane, wiringaniza ntabwo upfa gutera urutereka wa gusa praying, wakora sound discussing the sound the vibe ndafite vibe nziza ijagaraye. Iyi ni count snare, ni account, ni count pairs nkoresheje gusa iyi ngiyi ngo ujya muri kumva uri kugenda yisubiramo ukuntu kwa nti vibe ni bitanu ntango twagenda ngo ta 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 ugomba kwadinga na background cyangwa se extra extra drum drum nyine extra drum za background kuza genda gira vibe ni itandukanye n'izindi drill yarabyinitse wayiririmbamo kote twagera kure. Muraza kumva ko muraza kumbwira muri comment ko mwayumvishije. Ushaka indi sound uri bukoreshe ukayadinga, wumva ushaka indi sound inga nabi ukayisimbuza indi. Ubona ko turi gukoresha BPM 140 ushatse wakoresha na BPM izi si hejuru y'ijana na 140 gusa ukaba careful ukabanza ukareba se melodi ugiye gukoresha akenshi ziba zanditseho BPM zifite nyine zakoreweho. Igihe usanga melodi ifite nk'ijana na 142 wowe ugasetinga ijana na 140, melodi ifite ijana na 142 BPM wowe ugakoresha ijana na 140 urumva ntabwo byahura, ni handi wadinga amanota yawe kumva wapi kugenda bigena contre attaque bitaruka bitagenda na nyine ku murongo. Ugomba kuri careful kureba buri kimwe cyose ukacyitondera, aha nizo usanga zitanditseho BPM bayikoresheje gusa ndagenda mbibereka nzabahereza urugero ku zindi uburyo widebriya nyine ugashaka BPM yayo. Ibyo bimenya injyana uri buze gukora yaza usanga bitanditseho pe extra
nongeramo irindi nota ryari rigiye vibe nziza. Ngoko nkaho ngo ntabwo byari bisoundinze neza, nusu ugende nyine ucekinga. Urabona ko nk'iminota ibiri ishize tukiri gucekinga crap, si crap na extra crap biri kugendana, biri kugenda fresh. Nta bintu byo kwihuta, ukabikora witonze ku buryo biza kuguha result nziza. Washobora pe ubwizugure ibintu nabyo washobora, bisaba kwihangana nyine, kubigiye no kubikunda, genda ubikora gake gake. Yeah, that's the vibe. Ugakora ikintu gifite umwimerere. Ushyireho inota, umva wa bivaye ibintu fureshi ukayerekeraho. Izo zose mubona, izo ni foda z'ama drums packs mba nadawunilodinze, ni online. Utazi kuzidawunilodinga byakunaniye uburyo wazibonamo, wasiga comment then nkagufasha muri video ikurikira, tukamenya ngo se bigenda gute kugira udawunilodinga drums, ubasha kuba wanazikoresha se, wazikura he? Kenyinshi usanga zigurwa, njye nkabereka abantu izo wabona ziri free. Waba wakunze n'izi ngizi nkoresha, nakwereka uburyo wazibonamo bikoroheye. Izo ni vocal ariko uyu munsi ntazo turi bukenere, izo ni snare.
aho use loop nk'ibisanzwe. Gufasha byihuse kuba wakoroganiza sound zawe, wakoroganiza amanota aho uyashyire, se intendere ajyahe, gusubiza inyuma kujya prayinga, gushaka intendere iri bujye, ukagenda uhabona gake gake. Vibe itangiye kuza gake vibe vibe ya drill and drill ushaka nk'ahandi se uburyo bwo kurangiza sinari azi kugendamo gute muri biti yawe, nk'ahandi ushaka uburyo bwo kurangira. Niko ngomba nk'uyu melodi kugira ngo mbanze numve se drums pattern zanjye kugenda gute. Drums ziri kugenda kugamo fresh, niyo sounding nka nabi, ariyo loop byose ni kuraho noza melodi yawe kubanza ukumva sound yose ukayicekinga. Ushaka kiki uvuze ukoresha ni kiki? That good like this. Don't be any flipping afresh. Now let me see. Bisaba kugira ukore beat cyangwa se kugira umenye ko beat yawe ari fresh, bigusaba kuba wambaye headphones cyangwa headphones cyangwa se speaker ivuga neza, aho yaba bluetooth ifite base ya fresh, nibwo wabasha kumva se story imeze gute, se ibyo kugenda bihinduramo ubasha kumva buri sound, buri sound imeze neza. Na headphones na bluetooth cyangwa se speaker zitandukanye wapi ntabwo wakumva vibe, wumva utazi ibyo ari byo. Niba ufite headphones zawe zambare, niba ufite speaker yawe sounding fresh iconnecte, then wumve the vibe, vibe around and drill. Thank you.
mana neza aho ndanyura nyamara nsubiza inyuma nsubiza inyuma ndetse biti iri mu mutwe wawe kabiri yo kuwa purayimu uriyo wapika igakora. Dingo Airway ni base nyine, base zikunda gukoreshwa nyine. Yeah. Chaos Airways nizo nagiyemo ndaza nayo nyo organize. Umuntu wambaye headphones. Tumva rero wewe ugiye gusoundinga cyangwa se ufite speaker ufite bass kandi se muri piano nawe kuri kariho biba byiza cyane byoroheye umuntu kuba yakoroganiza amanota yiwe ndembe nkore copy paste nkore copy za ke nkore paste muri Airway. Ukazijwa ya manota ukarigabanya ukarikirika inshuro ebyiri ukajya ku triangle ukanda kuri ya nota ukarikanda inshuro ebyiri then ukaactiva triangle ni iguriza ya slide ukagabuza slide ukanda ku nota rindi ukaba wakodinga izindi extra Airway kugira bivibinga fresh
next life make one more fresh. Thank you.
bose ni sound yawe uzi kugenda mani slide zawe zikoze.